gana action niba ushaka kwiga indimi gana action ushaka ko bumosere gana action muraho neza ntibisanzwe ni muri Action College nitwa Bigango Marite tugiye kubereka uko ikizamini cya category C gitangira guca mu makona so tugiye gusobanura uko amakona yacu abateye kuri category C dufite uburebure ni metero 20 ubutambike ni metero 340 nuko amakona yacu nizo mezira bafite turatangiye mu gihe umupolisi aduhaye uburenganzira bwo gutangira ikizamini imodoka yacu ibiparitse uruhande rw'amakona hagati y'amakona yacu n'imodoka tugomba gusigamo metero imwe na byibuze na 20 cyangwa 30 so hano tugiye gutangira guca mu ikona mu gihe umupolisi aduhaye uburenganzira bwo gutangira ikizamini cyacu winjira mu modoka wamara kwinjiramo imodoka iba yaka ukambara umukandara mbere na mbere warangiza ugakandagira muri age na feri ugashyiramo vitesse amara gushyiramo vitesse ukuramo feri yamu tukagenda neza tusize ya metero imwe n'igice cyangwa imwe na 30 kwagera kuri ya kona iyo metero imwe na 30 tuyisiga hagati y'imodoka ni kona twagera kuri ya kona ya mbere itangira tureba yuko ipine ya reservoir ni nyuma yanjye yo kwa shoferi iteganye na ya kona ibanza byamara gutegana tugakata imodoka yose ibumoso bwacu wamara kuyikata ibumoso urakomeza ukagenda ukareba ku rutugu rwa ruza gutegana n'umurongo w'ibumoso yamara gutegana n'umurongo w'ibumoso aho ngaho gutegana biterwa n'ahantu bateye amakona w'inzira hano turi ni ibumoso kubiteganye wamara kubona biteganye ugahindura imodoka yawe iburyo kubona wa murongo w'amakona muri rotoroviseri ugoroye neza n'imodoka yawe ihagazemo neza amara kubona bihagaze neza ukagorora imodoka yawe imodoka kuyigorora bayikata amapine yose uruhande ushaka warangiza ukabara inshuro 3 umaze kubara inshuro 3 ukandagira muri yaje ugashyiramo reverse umara gushyiramo reverse ukoresha rotoroviseri y'ibumoso yonyine umara gukoresha rotoroviseri y'ibumoso iyo ubona ugiye kugonga amakona yawe ibumoso ukata iburyo igice cya vola wabona harimo umwanya munini ibumoso ugakata iburyo igice cya vola ugategereza wamara kubona yegere igabanyije umwanya ugasubiza vola hagati tugenda tureba muri rotoroviseri y'ibumoso yonyine iyo tugiye kugonga tukata iburyo tugahunga tubabona harimo umwanya munini tukegera ibumoso ni igice cya vola dukata igice cya vola ntabwo dukata ibintu byinshi mu makona
twarangiza twasoza amakona yacu turahagarara tugashyira imodoka netere tugashyiramo feriamu tukava mu modoka tukajya guhabwa amanota. Murakoze. Uko mubibonye mubonye ko ikizamini cya kategori C cyo guca mu ikona cyoroshye. Icyo musabwa mwatugana muri Action College tukabigisha neza cyane, cyangwa mukagana ishami rya Action rikwegereye, cyangwa ugahamagara nimero iri muri screen. Murakoze. Gana Action, niba ushaka kwiga indimi, Gana Action, ushaka ko bumosere, Gana Action.